hakurikijwe amabwiriza yo kwirinda COVID-19 agenda atangwa na Ministeri y'Ubuzima ndetse n'ikigo cy'igihugu gishinzwe ubuzima RBC hari byo umuntu akwiye kwitwararika mu rwego rwo kwirinda kwandura icyorezo cya COVID-19. Hamwe muri ho ni ku mikoreshereze ya moto itwara abagenzi. Niba ukunze kuyikoresha zirikana ibi bikurikira. Iyo ushyira agatambaro cyangwa ikindi kintu ku mutwe mbere yo kwambara kasike kandi icyo gitambaro ujye ugisukura bihagije. Jya wambara agapfukamunwa neza igihe cyose. Mu gihe ugeze aho wajyaga ni byiza gukaraba intoki n'amazi meza n'isabune byibura mu gihe cy'amasogonda 20 cyangwa ugakoresha umuti wabugenewe. Abatwara abagenzi kuri moto bagomba gusukura kasike bakoresheje umuti wabigenewe mbere yo kuyiha umukiriya. Ukeneye ibindi bisobanuro cyangwa ubufasha ku birebana na COVID-19 wakwifashisha nimero itishyurwa ari 114.